Reka nizere ko umeze neza aho uherereye hose. Iyi ni Jet Ketty TV nk'ibisanzwe, nanjye hano nitwa Jet. Kuri aka kanya tugiye kurebera hamwe Skytasks. Skytasks ushobora kuba warayumvise ukayumva amawushuka, ariko ubu ngubu tugiye kukubwira Skytasks ni iki, ese ni gute nayisaruraho, ese binsaba iki kugira ngo nyikureho amafaranga. Ibi ngibi nibyo tugiye kurebera hamwe, ni gute nakwiyandikisha, ese kwiyandikisha amafaranga cyangwa se n'ubuntu. Ibi byose tugiye kubirebera hamwe. Tudatinze rero urafungura link muri description nagusigiyemo, iyo ushobora kwiyandikishirizaho niba utarinjiramo. Maze numara kuyikandamo urabona urahita uhinguka ahantu hameze utya. Ubwo wowe urakora register cyangwa se kwiyandikisha, gusa njyewe nsanzwe mfitemo account nk'uko muyibona hano. Ariko reka mbanze nkande kuri register, mbanze nkwereke ni gute wakwiyandikisha hano muri Skytasks. Ahantu ha mbere rero icyo urabanza gukora, urashyiramo amazina yawe, username, izina ushaka kuzakoresha hano ni izina urashyiramo ukavangamo utuntu tw'utubare inyuma yaryo, kandi ntusigemo akanya. Urinjizamo rero hano password wifuza kuzajya ukoresha, urongera uyisubizemo. Hano urashyiramo icyitwa transaction password. Transaction password ni indi mibare, nawe ya password urashyiramo ariko uzajya ukoreshamo imbere. Ndaza kukwereka aho uzajya uyikoresha. Nanone urayisubizamo, hanyuma hano urashyiramo iyi mibare ubona hano ibiri mu tuntu tugiye dutandukanye, 0, 5, 2, 6. Hanyuma barita kohereza verification code, ubwo urahita no invitation code. Iyi ngiyi si ngombwa, ukimara gukanda kuri link yanjye irahita ajyijyana. Amafone namba rero, WhatsApp namba ushobora kuyishyiraho, cyangwa se Telegram username nayo ushobora kuyishyiraho, gusa si ngombwa ko ubishyiraho kuko urabona banditseho ngo will not required. Hanyuma urahita ukanda kuri register now, ako kanya account yawe iraba yamaze kugeramo. Sasa dusuppose ko wamaze kwinjiramo, ndinjiramo na account yanjye nk'ibisanzwe, maze ningeramo ndakwereka uko byifashe. Ukigeramo kuri home urahasanga ibintu bimeze utya, icyo uzahita ukora uzetuza no muri VP ngo urahabona ni kano kantu kari hagati ya VP, urabona turahageze. Dufite VP 0, tukagira VP 1, tukagira VP 2, tukagira VP 3, VP 4 na VP 5 na VP 6 na VP 7 na VP 8 na VP 9. Ni ukuvuga ngo VP urimo niyo igaragara hano hejuru kuri your identity. Nkuko ubona ndi muri VP ya 0, aho ukorera amafaranga 900 buri munsi angana n'amadolari 0.9, 0 n'ibice 9, aho bufite task eshatu, buri task ibifite 0 n'ibice bitatu. Ndaza kukubwira ngo task ni iki, cyangwa se task bazikora gute. Sasa ibyo zano kuri VP niho ugiye gukorera amafaranga. Sasa ukoze uti task uzibona gute, uraza kuri VP urimo, n'urugero ni VP 0, ugahita ukanda no kuri receive task. Iyo ukanze kuri receive task nibwo wakubaza ya transaction password ugomba kuba uyizi. Navuga ngo ndayishyiramo, nimara kwishyiramo barambwira ngo today today's time have run out, ni ukuvuga ngo task z'uyu munsi nazikoze. Gusa iyo hakanze bahita bakwereka amatask, ugenda ukanda ku ijambo ryanditseho ngo jump,
bahita gusembukeza kuri Facebook naga no dupaje naga page uharayike ugahita wigarukira ugakanda submit 0.3 bya bikaba birarangiye akaba ari akandi gatask ukorwa kanda kuri jump bakagusembukiriza kuri Facebook nanone ukayikora gutyo ukabikora mpaka task 6 zirangiye umaze rero kuzi requesting hariya kuri save task ziza hano kuri task kora aka kantu ka task ya niho zizi urabona mfiteho no data kuko namaze kuzikora izuyu umunsi iyo rero uje hano kuri VP nanone nongire nkubwira akantu no kuvuga ngo hano muri VP 0 ntabwo nemerewe kubikuza hano amafaranga yemerewe kubikuzwa na amadorari Yes, hano rero kuri VP 0 ntabwo yemerewe kubikuza nubwo kubikuza ari amadorari 3 ntabwo wabikuza uri munsi y'amadorari 3 akabaza uti noneho ndamutse mfite amadorari 3 nkuko urabona mfite amadorari 13 n'igice kimwe ariko ntabwo yemerewe kubikuza kandi kubikuza noneho na amadorari 3 bisaba kugira ngo ujye muri VP 1 VP 1 kugira uyinjiremo bisaba kuba account yawe iriho amadorari 96 nono ugahita ukanda kuri join now ako kanya ugahita winjira muri VP1 aho uhabwa amahirwe yo kuba wabikuza amafaranga yose wafiteho buri munsi no kuvuga ngo ushobora kuba uyafite hano kuri balance warayakuye muri VP0 ya hano cyangwa se ugafata amafaranga mu ikofi yawe 96 ukabishora cyangwa se nk'ubu ngubu mfiteho 13 buranemerewe kuhashyira amafaranga ibyo amadorari 96 nkuye mayangaya kuko ayangaya asa n'ubwiteganyirize nyuma nkinjira muri VP1 nkabasha gukorera aya amafaranga no kuvuga ngo iyi Skytasks irizewe cyane kuko abantu benshi barayikoresha uramutse rero ushaka kwinjira ushobora kuyakusanyiriza muri VP0 yazagira akagwira akagera kuri 96 ugakanda upgrade cyangwa se wagera nko muri madora 50 no muri VP0 ukavuga uti reka 46 nyateranye onshore ntangire nyabikuze birakunda ya kirokoro urajya muri description ukanda link winjiremo nta wamenya iyi business ntabwo izarangira vuba ni business y'abafaransa kandi yemewe n'inzego za leta sauce kwangu ushobora kwinjiramo mu gihe cy'amezi 3 aya mafaranga umaze kuyagwiza mu gihe utashoye warangiza ugatangira kwinjiza muri VP1 aho ubu ufite task 7 buri munsi kandi imwe ikaba ifite 0.5 US dollar ubwo urumva ku buri munsi ufite ibihumbi 3500 wowe banye nanjye ndagushimiye cyane wowe kuze subscribe noneho ntacyo uzatuburana ku bijyanye n'ibintu bigiye bitandukanye by'ikoranabuhanga uko wakora amafaranga ku mbuga nkoranyambaga internet y'ubuntu technology kuri telefone ibyo byose ibyo tugenda tukubwira hano wakoze kubana nanjye.